ingabo z'abanya Ukraine ziri muri uyu mujyi munini wa Bielorusk ndetse ureba amazuru yazo yose ari kureba mu gihugu cy'Uburusi mu makuru nabahaye kwari turimo dukekeranya bari mu tukeka yuko izi ngabo z'abanya Ukraine zishobora kuba zaje kurinda ibi bice byo mu burasirazuba bamaze gufata kera Ya senda gusuhuje nanone ngo haye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru nanone tugakomezanya mpaka kugeza tuyasoje mwebwe bataramo mbahaye ikaze nimuduhe subscribe niba muri abashitsi kuri Paparazzi mukaba mwajije kugira ngo dutangirane uyu mwaka tubana mu makuru na makuru tubageza hatari hivumbi niba ari ubwa mbere gerageza udukubikizo subscribe turatuzikeneye noneho ubonde twikomereze mu makuru tugiye muri Bielorusk amakuru dufite atugeraho kano kanya nuko hari umuntu tumeneye ibanga mu makuru aya ngayo byejo twababwiraga y'ingabo z'abanya Ukraine zirunze ku mupaka wa Bielorusk aho winjira mu gihugu cy'u Burusiya aha nga Bielorusk tuhasanga undi mugi witwa umugi witwa Roilisk urebye imiji ibiri niyiri ku mupaka hafi n'Uburusiya ingabo z'abanya Ukraine ziri muri uyu mujyi munini wa Bielorusk ndetse ureba amazuru yazo yose ari kureba mu gihugu cy'Uburusi mu makuru nabahaye kwari turimo dukekeranya bari mu tukeka yuko izi ngabo z'abanya Ukraine zishobora kuba zaje kurinda ibi bice byo mu burasirazuba bamaze gufata kera ariko kandi mu makuru duhawe nuko ari amakuru avuga yuko hari ingabo ziri mu birometero 8 yae hagati ya 7 hafi n'uyu mupaka wa Bielorusk ushaka kwinjira muri Ukraine murabizi ko uyu mujyi wa Bielorusk nawo ni umujyi uzajya ujyamo amateka kuko niho hantu hiciwe abasirikare benshi b'Abarusiya hafi 1000 no kurenga rero ingabo z'abanya Ukraine nyuma yaho zari zimaze kubona makuru n'ubutasi bwabo bwamaze kuyabaha bababwira ko byanze bikunze hano haza guca umugabo hagasibundi ndetse bababwiraga bari bafite amakuru yuko ingabo z'Abarusiya ziri mu gihugu cyabo hakurya ya Bielorusk nabo bari bafite imirongo myinshi y'amamodoka n'imbunda zitandukanye bavugaga yuko ariho bagiye guturuka bongera gutera Ukraine abanya Ukraine nabo bafata ku bifaro ku mbunda zose zitarigera zijya no mu rutabaro muri Luhansk na Donetsk noneho ubundi bazizamura mu burasirazuba bwa Ukraine biravugwa yuko n'abasirikare bagiyeyo ni bashyashya cyane ntabwo ari abasirikare mwe twa dusanzwe tuzi ku buryo wavuga ati byanze bikunze aba basirikare nibo ukavuga uti byanze bikunze aba basirikare nibo baje nabari basanzwe barwana mu burasirazuba noneho bakaba bakuwe reka yingiyi ni yindi kipe nshyashya turi kureba ahangaha muri Bielorusk ariko amakuru atangazwa biravugwa yuko izi ngabo zitaje kwambuka ngo zijye kurwana mu Burusiya ahubwo baje kugira ngo bigabanye muri bino bice bajye Bielorusk bajye Novopskovu babenshi basigare na hano muri Bielorusk ni uburyo bwo gukomeza umutekano wa hano muri kuri uyu mupaka kugira ngo batagira abasirikare b'Abarusiya bashobora guturuka muri izi mpande bakaba baza gutiza umusada ingabo zabo zindi zagiye ziza muri iyi mijyi hano ruguru mu burasirazuba bwa Luhansk reka nkwibutse hari umujyi witwa Bielorusk uyu nguyu uri ku mupaka ruguru noneho uyivuye Bielorusk uramanuka hafi mu metero bikaba nk'ijana nibwo uhita ujya muri Kopiansk uyivuye muri Kopiansk nanone uramanuka hano hagati ya Kopiansk ndetse nahitwa Miski hari birometero 230 niko turi kubibona rero aho hose n'abanya Ukraine bahafite ukajya hitwa Strabiski naho n'abanya Ukraine bahafite ukajya Novopskovu naho nibo bahafite ugahita ukomeza ahandi hitwa Birovadaski ya naho higeze habamo intambara ariko abanya Ukraine bakubita Abarusiya batanzitse Birovadaski iri ku mupaka nayo w'Uburusiya ndetse na Mirov ni ku mupaka w'Uburusiya ariko ahose abanya Ukraine barahafite ndetse na Strovani ahangana ho barahafite
ni ukuvuga ngo ibyo bice byose nkubwiye nibyo bigize mu majyaruguru y'uburasirazuba bwa Luhansk. Rero urumva niba biyemeje kuzana ingabo muri Birorisk ndetse nyinshi cyane n'ibifaru, ni uburyo bwo gushaka gucunga neza ibi bice byose byose bafite, kuko mu Rusiya aramutse aturutse mu burasirazuba hano akaza rwose atarwiyambitse ashobora guhita afata uyu mujyi wa Rio Risk byihuse, kuko ni umujyi uri ku mupaka. Si nibyo gusa, bitewe n'uko abarusiya tubazi nabo iyo batangiye guha ibitero byabo badakunda gusubira inyuma, n'uyu mujyi wa Biorisk byanze bikunze bashobora kuwufata, kuko niyo hantu hari imihanda iva mu Burusiya igahita yinjira muri Ukraine. Bavu bashobora no kuva Biorisk bagahita bagaruka hano muri Novopolskov. Ariko ubwo ibyo nibyo ndi gutekereza, kuko byanze bikunze focus y'abarusiya mu gihe baba bateye hano mu burasirazuba bafite ibice bagomba kwisubiza, Biorisk yo ntibayisiga, ndetse na Biorisk nayo ntibishoboka ko bayisiga. Rero niyo mpamvu abanyayikene bagabye ibitero ndetse bakagenda bakwirakwizwa muri bino bice, kugira ngo bakaze umutekano umurusi naramuka aje yatashaka kwinjira ku ngufu bahangane nawe. Gusa imbunda ziremereye ziri hano, iziri ku bifaru n'ama awiza nazo zimaze kuzihageza, ndetse n'imbunda za himaru eshanu ziza ziherekeje izingizi zindi zisanzwe nazo rwose zirahari. Imbunda za himaru z'abanya Ukraine na aho rwakomeye niho bahita bakora ibishoboka byose kugira ngo babashe kuzijyanayo. Ngayo nguko rero ndibaza noneho nibi ngibi mubimenye ibiri mu burasirazuba bwa Ukraine. Jyewe ndahari gatanu kuri gatanu, ntugerageze gukwepa, ntunagerageze kuva kuri paparazzi uhaguma, ahubwo dukomeze dufatikanye gukomeza kuyimenyekanisha ahantu hose, aba n'abandi bose bajye baza twibanire muri aya makuru nk'uko nabyiyemeje kandi ngomba kubikora. Muri Ukraine noneho icyo kinyamakuru cyarabisohoye, hanyuma umuvugizi wa presidence yo mu Burusiya ava yarabinyomoza avuga yuko bari gukina n'u Burusiya ibyo ngibyo batarigera babigera kuri urwo rwego rwo gushirirwa ibikoresho bya gisirikare. Ariko noneho amakuru atari kivumbi aragaragaza neza ko abakozi bakora mu nganda zikora imbunda ko bagerageje kubongerera amasaha ndetse bakemera no kubaha indi mishahara kugira ngo bagerageze nabo bakore ibikompora n'amasasu n'izisohora imbunda ntoya zirasishwa n'abari kurwanira ku butaka, ngo nabo bagerageze barebe ukuntu bagera bazikora vuba na bwangu. Ariko rwose ngo muri Ukraine ingabo ziriyo ntizikageze zishaka ibikoresho ngo zibibure. Ibi ngibi nubwo bije mbere gato aya inkuru yari yabanje gusohoka bavayo bayinyomoza bavuga ko atariyo. Ibi ngibi bibaye ari ukuri, wakwibaza uti noneho Vladimir Putin hano yaba ari mu gukora igihombo cyangwa yaba ari mu kunguka? Ibi byose ni bimwe mu bigenda byibazwa n'abari gukurikirana ibi bintu byo mu Burusiya ndetse na Ukraine. Ngayo nguko rero nuko nguko bimeze, nyuma yuko abakozi nabo bemerewe kubongera gahimbaza muski nabo bavuze ati turaza gukora ni dushaka dukuke uruhara bafite umusatsi bariyemeza ko byanze bikunze bagomba gukora kandi bagakora badasimburanwa, hagira ubasimbura ubwo nawe akiyemeza kwiyokipa mpaka akora akazi nta bintu by'imikino kuzana imikino mu kazi. Icyo ni sakirirego aho ngaho mu gihugu cy'u Burusiya. Gusa Vladimir Putin nawe ubwo yarari ejo ubwo yarari mu ubwo yari yagiye muri Belgorod gusura hamwe mu hantu aho ingabo z'abanya Ukraine zarashe, ubundi yahagurutse agiye muri Luhansk ndetse na Donetsk. Ageze mu nzira ati reka utanyambutse umupaka reka umutima wanjye umbwiye ko nta mutekano hari, ubwoba bwinshi butuma atajyayo. Nanone hano yari yabihavugiye ubwo yageraga no gusura uruganda rukora imbunda ntoya hano muri uyu mujyi wa Belgorod. Burya naho hakorerwa imbunda ntoya ndetse n'amasasu, aho ni hafi cyane na Ukraine. Nabwo yarahageze arababwira ati
byanze bikunze n'abakozi bakora muri runo ruganda mugerageze mwongera amasaha mukoreramo kugira ngo mujye mubasha kudepana izi ngabo zacu mu gihe bari gushaka amasasu cyangwa bashaka imbunda mugerageze muzibahe ku bwinshi kugira ngo babashe bagire gute babibonere ku gihe ndetse nanone ashimira abantu bo bangwa muri Belgorode kubera ko ngo batigeze babasha guhunga ngo bave muri ibyo bave muri icyo gice ngo babe bahunga cyangwa ngo bagire ubwoba bw'ibitero bya Ukraine arababwira ati nimuka gira ubwoba yewe ndahari kandi nzahora mbacungira umutekano niba mwarantoye ngo mbayobore ngomba no kubarindira ibyanyu nkanabarindira n'umutekano wo ni Vladimir Putin ubwo yarari muri Belgorode bimwe mu byo tutababwiye muri iriya nkuru yindi ariko bimwe bibaye ngombwa ko tubisubiraho kuko yageze no kuri runo ruganda rukora imbunda nyuma yuko yaravuyeyo akaza no gukomereza ku zindi nganda ziri Moscow no mu zindi ntara zo mu Burusiya akagenda atanga oda ati nimukore vuba vuba ibikoresho bya gisirikare mu yandi magambo nawe nyine ubwo urabyumva imbunda ze nazo ziba zamaze kugabanuka ndetse n'ibikompor ntabwo ibingibi biri kuberega ku bazungu gusa njya numva abamwe bakomeza bavuga ngo abazungu nabo ngo ibirwanisho byabo bimaze kubashiraho ngo bimaze kugira gute ntabwo biba bishira kuri bo gusa ndetse n'u Burusiya nabo biragabanuka kandi nabo rwose bakongera bagashiramo inote ntabwo hari ababa bari kurasa amabuye baba bari kurasa amasasu ndetse n'ibikompora byinshi kugeza ubu ngubu uwibwira yuko bo nta gihombo bari gukora nkuko bamwe babafana bo batajya bakunda no kwemera yuko bo hari igihombo baba bari gukora kenshi cyane muba muri kwibeshya kuko ntabwo barasa amatopito cyangwa ngo barase amabuye ni ibisasu ni ibibombe ni amakompora nibyo baba bari kurasa mujye mugerageza mugenekereze mumere nkanjye utagira uruhande mbaho ni nkuko namwe muba mukwiye kuba ariko mumeze mukibuka yuko hari abatari kurasa amatopito gusa cyangwa amabuye bararasa amasasu rero nta gitangaza kiba kirimo kumva yuko amakompora cyangwa ibikoresho bya gisirikare byagabanutse kuri buri ruhande hariya iriya ntambara ntuzayite ntoya iyi ntambara nini kandi iranakomeye kuko niba kugeza ubu intambara ikakaye cyane ishobora kuba iri mu ntara ebyiri Luhansk ndetse na Donetsk ikaba igiye kuhakubita hafi amezi abiri ariho irimo rwose ubona ntawe ufata ahantu hanini cyangwa ngo niba ari Ukraine yirukana umurusiya nawe atabasha kwirukana ingabo za Ukraine muri ibi bice ni ukuvuga ko intambara ikomeye ku mpande zombi reka dukomereze mu yandi makuru hanyuma turebe nanone ibiri kuvugwa no mu bindi bice bitandukanye yewe ndahari gatanu kuri gatanu ntiwibeshye ngo ujye kure cyangwa ngo ugushake nkubure.